Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tubayikaze mwese nanone Clement bajye mahenda garutse ndabakunda cyane ndabakunda rwose kandi pe ibihe byiza rero aho muherereye turabasuhuje bantu mwese mbara natwe Kwizera Yesu TV turabemera turabubaha haragenda hagaragara ibintu byinshi mwibuka mana ari ugasanga se ingero zabyo ziravahe ese ubu ni bande bameze nk'abakera ubakatiye kuvuga kuri Paulo wa kera na Paulo wa none niba hari Paulo wa none umwe niba ari benshi kuko muri kera muri Bibiliya twagiye nagiye numva Paulo ukuntu yandikiye ngo Abatesalonika rwandiko bamate ku Batesalonika rwandiko bwa mbere kandi yagiye Abakorinto bwa mbere bwa kabiri ukuntu yagiye asengera abashumba ndiye muri ko Paulo wa kera na Paulo wa none twabatumiriye Profete ineza Moses baraka Profete muraho muraho neza twongeye guhikaze ku Kwizera Yesu TV turishimye natwe kugaruka kuri Kwizera Yesu TV Imana igwereza umugisha mwinshi. Wari unkumbuye se cyangwa nabwo nari nkukumbuye ariko abagabo rero iyo bikabije biba bibi nta kibazo urakoze cyane turamwakiriye rero twese twihuta ineza Moses umere gute ndaho ya wewe c'est bon c'est bon oui wenande wenyine njye n'abandi n'umuryango wanjye turaho turakomeye nta kibazo umeze neza cyane rwose kuri wowe Paulo wa kera na Paulo wa none uravuga wiki Paulo wa kera yabayeho Paulo wa none arahari cyangwa ari ba Paulo benshi ba Paulo barahari n'iki gihe kuko Paulo wa kera n'ubu n'abantu babiri batandukanye n'abantu babiri batandukanye ariko bamwe wacera ni bamwe ariko baratandukanye wacera yicaga abantu wacera Paulo wacera ngewe nzi Paulo atayica abantu yarafite andi mazina ngo akica abantu akikora n'ibintu by'ububeri n'iby'ubugome reka nivugire Paulo wacera n'ubu Paulo wacera ni witaga Sauli niwe witwaga Sauli twagendanye niwe ndi kuvuga kuko ni umuntu umwe wahindutse ariko Paulo nimvuga Paulo ubwo yahindiriwe izina yitwa Paulo ariko agikora ibyo byose rutangiye kuvuga ntabwo yitwaga Paulo ariko ni umuntu umwe ndi kuvuga ngewe none uwo muheye umazina ye rero okay uyu Paulo uyu Sauli waje guhinduka Paulo mbere yicaga abantu ubwo se cyo yicaga gusa nta bindi yakoraga yakoraga ibintu bibi byinshi nkibihe yarenga umuntu wose wavugaga ubutumwa yabaga ari kuri rosherisho yo kujya kumushaka kugira ngo amubere ingomye muri ubwo butumwa icyo se kimwe kabiri undi muntu wari we wese mu bijyanye no kwamamaza ubutumwa deja niho narindi numva ngo wabaga wabwirije ubutumwa akaba niho okay yari yarashyize itsinda ishyira hamwe ryo kugira ngo umuntu wese uvuga ubutumwa bwiza abihorwe abizire ndetse cyane ni nawe watumye Stefano umudiyakoni mukuru apfa burya ni Sauli niwe wabito aha nagakiza rero Paulo yafashe buryo yakabanye kuri Sauli ni yabimenya umwitero wa Stefan umwitero wa Stefan waguye ku birenge bya Paulo bivuga ngo ngomba kubwiriza ubutumwa bwiza ku birenge bya Sauli ariwe Paulo niwe nashatse kuvuga yego reka nshaka navuga Paulo abantu barabyumva Paulo wa kera n'uwa mbere n'uwanyu turahita turihuza Paulo w'ubu n'ubu ngubu kugira ngo abantu babyumve uyu Paulo rero ibintu yakoraga byose yarangwaga n'ibintu bitatu icya mbere yari umuhanga mu byazi gukora Paulo Sauli yari umuhanga cyane cyane yabyitondeye abizi cyo ni kimwe icya kabiri yabaga ndetse azi ije umwete buranda bivuga ngo ukira umwete cyaga magateje mu byo yabikoranaga imbaraga
ebyo kugira kubikorana ubwenge no kubikorana umwete kuraje nyinshi niba ari kukwica ni nko guhumbya niba arama ngo urajya kubwiriza hano kimironko yabaga yahageze akagutegereza mbere y'amasaha 5 mbere yuko hagera yabaga hari yagutegereje avuga ati ubu butumwe ntago biri bunyure hano cyakabiri umwete gatatu afite kandi kandi abantu batazi yarazi gushishoza mu byo agiye gukora sibwo bwa bwenge singira ngo birazam yarazi gushishoza Paulo arangije bibiliya itubwira yuko igihe kigeze ahinduka reka nivugira kuri Paulo mwiza Paulo mwiza arabonetse ari cyo tibakunze ngenda muhagarika munyihanganire hari ikintu uvuze yenda abantu bashobora gukurikira bakibaza cyangwa batijaho na commentaire ati akiri Sauli yagize uruhare mu kwicisha umudiakoni mukuru Stefano yego ariko ahantu umwitero wa Stefano wamuguyeho kubirenge ngo bigatuma akizwa ntabwo nange nari mpaze ntabwo nibwo mbyumvise byagenze gute ho gatoya aha igihe rero bafataga Stefano Paulo utanze itegeko Stefano bamutera amabuye ko yicishwa amabuye Paulo rero yarahagaze iruhande rwa Stefano ata Sauli wabahindutse Paulo yarahagaze iruhande neza rwa rwa Stefano atarashira mu mwuka Stefano rero ikintu yakoze ni kimwe cyonyine yamurekureho umwitero kubirenge bisobanuye ngo nubu ndanganyirije ubutumwa ubwo njyewe nari kuzavuga urabusigaranye aya mukore handoff urabusigaranye remise urabusigaranye uzavuga ubwo nari kuvuga ndetse ugarekeho n'ubwawe kuko Paulo yagazana naba ngo Stefano do Paulo avuga mu bintu byagiye bimubabaza yaravuze ngo nababaye cyane ngo ubwiye Stefano yapfaga kuko Stefano ngo yabonye ijuru rifungutse Paulo urya kigeje yarabibonye ariko arinangira nawe ari mu bantu babonye ijuru rifungukira Stefano ariko yanga kubyemera kuko ntago yari aragahinduka yego Paulo rero arahindutse Paulo abaye umuntu mwiza abaye umuntu ukorera Imana abaye umuntu ubwiriza ubutumwa bwiza Paulo rero nawe yaranzwe muri bya bintu twavuze te nagiye kubihindura bihinduke abikore mu bintu byiza yabwirije ubutumwa bwiza Paulo yakubiswe inkoni 40 haburaho imwe 39 azikubitwa nande ari Roma bamufungiye Roma yarakubiswe inkoni iyo bavuze ngo ni 39 40 habura imwe ngo zuzure ntabwo bavuga ibinyafu ukubita kugira ngo kimwe bibiri bitatu ubara inkoni imwe igashira ugatora indi nikizo ngo nibazimara inkoni 39 buri imwe zamushiriyeho apana akanyafu ngo k'inkoni imwe imwe gutyo ya gufataga inkoni imwe nziza yashira akaba ari imwe bagatora indi ya kabiri gutyo izigara kuri eshatu zigara kuri enye zigara kuri eshanu esheshatu zirindwi icumi makumyabiri mirongo itatu zuzura 39 haburi imwe rero ari kwigisha ubutumwa bwiza ahura n'abanajiwa mu Bakorinto baramubwira ni Paulo uvuga uvuya arababwira ni namwe boke tinjyewe mbarusha ibintu bibiri dore ngo uyu Paulo wahindutse agiye kwirata ibintu bitakabaye byiratwa uyu Paulo umuzima agomba gufasha abantu uyu Paulo muzima agomba guhura n'abantu bamuca intege uyu Paulo muzima agomba guhura n'abantu batamwemera uyu Paulo muzima agomba guhura n'abantu bagomba kuba inkomyi mu butumwa bwiza nk'uko nawe kandi yabikoraga uyu Paulo muzima agomba guhura n'ibihanda bikomeye cyane naho avuga mu ruhame bakamucecekesha naho ndasiga abayobozi bagasanga bavuye babanyo bakoranye makudeta yagaruka avuye muri FSC cyangwa avuye mu bavugiye Roma kumufunga agasanga ibintu ubutumwa bwiza bwarahindanye bwaradindiye ibintu byaranze kuko Paulo yadahari ibintu byose birapfa Paulo yadahari abantu mu itorero barigomeka Paulo yadahari mu itorero ntabwo abantu bubahana Paulo yadahari mu itorero buri muntu wese yikorera ibyo ashaka Paulo mu itorero yadahari wibwe ko sani barati na Tobia nabo kwinjira biba byoroshye Paulo yadahari ubwenge n'ubumenyi n'ubuhanga n'abasaza b'itorero nta muntu ubucyumva kuko Paulo ntabwo agizate ntabwo ahari ariko Paulo yahageze baribwiriza buri wese akajya mu mwanya wiwe Paulo yahageze baribwiriza uyu Paulo rero amaze guhinduka ubu ndeka nkubwire umukristo agomba kuba afite abantu batatu
agomba kuba afite Yuda akagira na Petero na Simoni umunyakorene umunyakorene uta ikane umunyakorene na umunyakorene ndagba ari umunyakirene yego akora abantu bo muri ikirene uyu mukristo rero umukristo udafite Yuda bwo kumugambanira nagire Petero umuzi neza mu byakora ntashobora kubona Simoni Mshati kufu kichi. Ndajira mbubule ngu na Kristo iya tajira baba anu batatu. Nabgo miso ya yari kukunda. Miso ya yari kukunda? Nabgo miso ya yari kukunda. Miso ya yari kukunda? Yari kukunda mbubule ngu na yari kukunda. Hago mbaga kubahari Yuda umuzi neza babarani bichari babgiriza nyubuti mbubgiriza bakichara na ndetse umukunda chane bakundana. Ariko defaya Yuda gatahi inyuma y'umurwa. Abandi bari mu murwa mw'imbere. Niba abandi bataye Kigali wetaga nko ku Ruyenzi. Cyangwa icyoronje. Niba wenyine wataga kure y'abandi. Donc uyu Yuda mu buzima bw'umukristo. Niko byari bimeze. Niko byari bimeze. Uyu Yuda kuko yataga inyuma y'umurwa wa Yerusalemu. Uyu Yuda abakuzi iyo umukristo umukristo udafite Yuda ntashobora gutabarwa. Umukristo udafite Petero ntashobora kubona Imana. Umukristo udafite aba bose ntahashobora kugera. Ntagashogora na Simoni. Uyu Yuda arakuzengereza. Uyu Yuda mubaye murabana ariko mwamara gutandukana akakugambanira. Muramuzi mwebwe akakuvugaho donc akakuvugaho kutari. Uyu Yuda agomba kuba ari umuntu uzi kuvuga neza kandi bazi ko mukundana baziranye ko muri inshuti kuko muririrwana kugira amakuru gutangaho baraza gufataje bahita bayemera yarizewe. Uyu niwe Yuda amakuru agomba kuba yizewe nandubwo yihakana baravuga nibyo baraziranye ariko uyu Yuda ntago bazi yuko amakuru agiye gutanga kuri Kristo arayo kugira ngo yishakire umugati n'umuceri mu bicari by'iki gihe atarayanyayo yo gutuma ubutumwa bwiza bwamamara. Uyu Yuda rero iyo amaze kugambana hahita hazaho umuntu bita Petero. Petero bagusora mu nzu akababizi kuko noneho uryayo urya kwa nyirabukwe. Yesu niho yaryaga kwa nyirabukwe wa Petero. Twagendanye Petero afite umugore? Petero nziga barabaza bara basere bate. Petero afite umugore koko. Petero niwe numuze ngo ngiye na sese umuryango wanjye n'abana banjye. Iyo yiye yarivugaga yarivugiraga. Okay. Uzaduhemba iki? Uzaduhemba iki? Hanyuma Yesu yaryaga kwa nyirabukwe wa Petero. Rimwe na rimwe kuko ariho najyaga nimba mvumvaga na Petero azi gushamaza ko Petero ari waga n'ibintu bitatu. Nyiranze kwiterera mu bintu kabiri nyirakazitereyemo icya kabiri Petero burya iyo wamubazaga ikibazo cyari cyo cyose yaragusubiza yaba bitekereje abatabitekereje byose rababaza ngo mwebwe aba yo mugiye muri karitse mubwiriza abantu mwumva banyitande tawuri Eliya abandi ni wana Petero arabareba abana aba bose nibizeza bacaceka none bagira kwindi topic ati zino n'umwebwe mwebwe Petero rero niyo byica nakosa ryamuhanaga kuko yari kubivuga nkawe. Nimba mvuye savuze ngo mwebwe muranyitande. Mwebwe muzi ko ndinde. Bose bararebana Petero navuye ariko uyu ngo urebye wowe mbona uri Kristo umwana w'Imana. Yasaba ngo ntabwo ari inyama n'amaraso bikubwiye ibyo. Ahubwo n'umwuka w'Imana. Rero uyu Petero akagira defo nawe. Petero akwihakana uri mu bibazo. Petero akwemerera kukwishyurira inzu ntayikwishyurire umunsi wo kugusohora ugeze. Petero arakubwira ngo nguri inyuma. Petero ntabwo ajye imbere. Petero donc Petero arakubwira ngo ndagushyigikiye wowe uzagende nzagusengera. Petero ntago yaza ngo mujyane. Petero ni umuntu we nibirahinda aguhereza imbaraga akaguteramo ingufu ariko zidahari ariko Petero wamara kugenda akakwihaka muraziranye tubwire kugira uyu muntu tumukiza ati ntago muzi ntago muzi rwose usibye kumubona gutya atembera nta kindi kintu muzi mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe njye turahura gusa kandi uyu Petero muricara na mukanywa na sitro uyu Petero barakubonana nawe kesha amakuru nabo gutanzeho barayizera cyane niba ari yo kujya mu kazi akazi bakagahagarika niba ari bakakaguhaye ariko Imana ishimwe uyu Petero avuyeho haza umuntu bita Simoni. Uyu Simoni ikintu cya mbere aza gukora yikorera umusaraba wawe ako wagiye uvuga ngo amena profesa na amena koko
uyu Simoni yikorera umusaraba wawe niba umusaraba wa sacrifice arawikorera niba ari umusaraba wo kukwishyura inzara wikorera niba ari yo gutuma ujya gucuruza arabikora kandi uyu Simoni hari ibintu bibiri adakora Simoni ntabwo agusiga no mugupfa abahagaze munsi yimva yawe ni habahagaze none uyu Simoni afite umwihariko nubwo wagufunga nubwo bakwanga abandi n'umugihe cy'umuzuko abayicaye imbere y'abandi bose akubwira ngo mwami wanjye ongera unyigisha amagambo nka ya mbere ongera unyigisha amagambo nka ya kera uyu Simoni ntabwo ajya avaho nibibaho akwikorera umusaraba wawe atabajije ibirupima atabajije uburebure atarebye aho uvuka atarebye aho ukomoka atabajije atagiye muri ekonomi uyu Simoni arabikora kuko uyu Simoni aza abandi bose bananiranye Yuda yagiye yaciyeho yagiye kwiyahura Petero yaciyeho yagiye yakwihakanye uyu Simoni niwe umanuka akavuga ngo none nanjye ndaje akikora umusaraba paka kwiherezo Yego. Rero uyu Paulo dushaka twamugereranye n'uyu Simoni. Uyu Paulo agomba kwikorera umusaraba. Muri iki gihe barahari ba Paulo. Nese nk'uyu Kwizera TV n'umushobora ni Dr. Silas. Nyiri Kwizera Yesu TV. Uyu ni Paulo arabwiriza ubutumwa bwiza. Kugera hano biraduhenda twese n'amatike n'ibiki byose. Byose ni ubikora tukahagera dok uwo n'umurimo wivuga butumwa kandi ryiza ba Paulo barahari icyo kintu yakoze ni cyiza abagikoze se ni bangahe abandi bafite ngo ceza ngo TV ibyo se none byo no butumwa bwiza ariko we Imana yaramuhishuriye ashyiraho Kwizera Yesu TV numurimo mwiza yakoze docteur imana imereza amahoro n'imigisha kandi mu mirimo akora rwose imana igikomeza imwongerere uyu ni Paulo arimo aratuma abantu bumva ubutumwa bwiza ntago wambwira ngo ibyo ashora arabibona kuri yakwinjiza kuri hano kuri TV oya n'ugukunda gukorera imana n'umuhamagaro wa muri ni ishaka ni yerekwa yagize arona ngo ngengize yerekwa ngiye kuri kora profesa bagembe n'umunyamakuru azicara hariya Moses azazabwirize undazabwirize ubutumwa bwiza bugira bute bwa mama kandi ibyo ngibyo bizakorwa hari imbaraga z'amafaranga imbaraga z'ibicere muri misi nizo zikora imbaraga z'ibicere moto ni ibicere guhamaguruza umwenda ni ibicere uyu mwuka dukoresha tubatwariye mw'abantu mwe n'ibiceri amazi n'ibiceri uyu mukameramani n'ibiceri iyi mikoro ipfuye n'ibiceri donc ibyo byose akavuga ngo njyewe nzabyitangira ariko ubutumwa bwiza bugira bute bukore kabere kugira impumyi rero ndamusabira amahoro n'imigisha uyu ni Paulo dufite abandi ba Paulo mu butumwa bwiza niba ufasha abantu kwa muganga uri Paulo Niba ni buri Antoine rutayisira ukavugana abantu mukundane mugira mute niki zitandukanye ariko yubaka abantu bafasha ni Paulo yaje guhuza abantu ni buri docteur Paul gitwaza wigisha ijambo ry'Imana buri mu gitondo ijambo ry'Imana rigasohoka abantu bakaribona uri Paulo donc ijambo ivuga bituma arimo amateka yego no gusobanura jase ni Paulo ni Paulo ubwira ngo abantu basobanukirwe bamenye ndetse bitonde uwo ni Paulo Profesa uri Paulo mu banyamakuru yes uri ni nje nyakuri radio bwa mbere abantu ntago bari bakazi bazi ngo ndumusari bisanzwe reka mbibabwire ni wowe njanja kuri radio bwa mbere sizi n'ubuke byibuka kare cyane kare cyane mu urangora uramvuna urambwira ni saa 11 ari butangeze ariko niyo masaha wakoreraga mama ntago nakurenganya wabaga wagezeho ariko ndagushimiye cyane uri Paulo njye wambereye Paulo hari n'abandi ugenda ufasha sinyengeye nyine bigira n'igihe none natwe turakura turabona se tutagiye kungana narabura gato noneho rero aba Paulo barahari Paulo ni umuntu wese ukora ikintu cyiza Paulo ni umuntu ubwiriza ushobora kuzinduka mu gitondo ukajya kubwira umugenzi wawe umuturanyi ukamubwira ijambo ryiza rimuhumuriza rirurutse umutima uwo ni Paulo uri umubereye Paulo muri make Paulo wa kera yarakoze niba undi wagiye ugenda ayandikira Paulo yandikiye inzandiko Paulo arafungwa Paulo ahura n'ibibazo yasangiye n'abashumba yego Paulo yimikaga abashumba agagenda yimitse bande Paulo yimitse Timoteo ba Timoteo ni uwo bimitse na batito
cyatumye ngusiga ikirete arantu agoranye ni ukugira ngo usigare utunganye bitagiza bite bidatunganye buriya ni umurimo w'Imana harimo akajagari n'iki byose tuzugura ariko umuntu wese uzajya kuvuga ngo ninye ujye ucyaha uteshe abasasa ubacaye nk'abasasa abakecuru babe nk'abakecuru amusigira igishushanyo mbonera cy'ubutumwa bwiza rero uwo ni Paulo yarakoze yakoze ubutumwa bwiza donc igihe cyose kandi wo yabikoraga banamuhiga bamuhiga nkuko nawe higaga abandi icyo umuntu abiba ni cyacyo asarura rega we iyo waruzi kunywa inzoga nyinshi cyane mu kabari ukazenguruka utubari twinshi ni nakimandi gukoresha ubutumwa bwiza ugiremera ugaruka kimirongo uwo ni umunsi umwe ujye gikondo uwo ni umunsi umwe kandi urikubwiriza numva ngo ifata wa muhamagaro wari mubi ikawuvunja mu ndi muhamagaro mwiza okay yego Paulo banone barahari barahari nabo bose umuntu ukora ibintu byiza umuntu ufasha abarwayi umuntu ufasha abapfakazi agafasha impfubyi akita ku bantu uwo muntu akabikora ntazindi nyungu ngeretsaka kana ntazindi nyungu agamije uwo muntu ni Paulo kuko Paulo inyungu ze nimwe niyo kugira ngo abantu bemere Kristo bamwizere bamukunde bamukurikire ubundi bazabwa ubugingo buhoraho niyo papasi niyo ntego ubu rero ba Paulo hari n'abapirate ba Paulo barahari abapirate Pirate yigira Paulo kandi atari Paulo gute agukorera ikintu cyiza ari kukumva yakivuze uwo ntabwo ari Paulo arakuzamura ariko mu gitondo akongera kanakumanura uwo ngo ntabwo ari Paulo akubwiriza ijambo ryiza ry'ubutumwa bwiza mu kandi kanya kaza karindwi kuvanamo uwo ngo ntabwo ari Paulo aragusengera ngo abadayimoni bagende kumva wari kuba gushyira amabiwe yavanye iwabo uko ntabwo arakizwa neza uwo ngo ntabwo ari Paulo Aha numva ngo donc arakuririmbira mu rusengero ukagira ngo ni indirimbo y'ubutumwa bwiza kumba ari kugucurira ngo ntabwo ari Paulo turabafite mu rusengero aho muvuga ubutumwa yatarako ariko mu basumba ntabwo barimo buryo barimo aho pastor atagura icyigisho kubera yuko yagiranye amakimbirane na mugenzi we uwo ngo ntabwo ari Paulo aho muvuga ubutumwa ajya kwigisha kubera ko afitanye ikibazo n'umugore wiwe cyangwa se n'undi muturanye cyangwa se n'uwo basengana muri korali agira atagura icyigisho ngo utakurusha gusenga nakagukange uwo muntu ntabwo ari Paulo kuko ubutumwa bwiza ntibwakabaye buri ku kintu wapfuye na mugenzi wawe bibiliya ivuga ngo unamanze wikiranure nawe mbere yo kujya kwigisha ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza bagomba kuza burimo ibintu bibiri iyishurirwa cyangwa ubutumwe n'imana imana ari igutumye ntabwo bigomba kuba ari ibintu bavanye mu bantu mu bitekerezo byawe emotions zawe ntabwo zigomba kuza kubwiriza aho bigaragara mu madini birimo ariko nubwo birimo dufite umugisha wo kugira n'abandi ba Paulo dufite abakristo rwose nabo ba Paulo usanga umukristo araje abonye mugenzi we kuyambaye ubusa nta muntu umubwirije ijambo ry'Imana aramufasha mujyanye mu rugo nta nubwo amuhaye ya myenda ishaje amuhaye imyiza yari afite uwo niwe Paulo kandi ibyo bintu ntabwo bizagaragara uwo muntu ntabwo yabashonje we nta nubwo ategereza ko bamusaba we araza akabireba habana ko mama runda ko mbona ufite ikibazo ateka ariko ko abana bawe nabonye bitameze neza bigunze none we nta nubwo yirirwa abaza ibintu byinshi we aragenda muri stock agaterura akamuhereza ntabwo asenga ibyo ntabwo babisengera Paulo ashyira mu bikorwa isengesho agatuma n'uwo muntu akomeza kwizera Yesu uwo niwe Paulo kwizera Yesu Paulo seriste yubukwe ni piriste yubukwe ntago ayijyaho akora ibintu mu ibanga Paulo ntago bamwibutsa Paulo wari yibutsa kuko ni inshingano zo kubwiriza ubutumwa bwiza ese Paulo ni wa wundi waje gufungwa hamwe n'abasiya ngo bagakingura imiryango igakinguka nta muntu yikozeho yego Paulo yafungwanye n'abasira barimo basenga mareka uwiteka imana ngo icyo gihe ngo Herode yari aribwiro iyongeze Paulo na ba Petero icyo gihe ngo babashaka kwiyongeza ubwoko bw'imana hari n'abiyo wakuraho imana neza iyo babaye Paulo mwiza kuri iyi si ukaba Paulo mu butumwa bwiza iyo abantu bashaka kukwiyongeza hari ibindi imana nabo yabateganyirije ntabwo imana ishobora gukunda ko Paulo bamwiyongeza Paulo nta kintu wamukorera ngo apfe uyu Paulo kumwica biragorana uyu Paulo biragorana kumuroga uyu Paulo niyo umuroze wowe umutanga gupfa n'abana bawe y'umugiri y'umugambani wowe uba wigambaniye ingaruka zikuzaho kuko uyu Paulo
hari ibintu bibiri bitamuba umwongoza umwiongoza oya nawe umucokoje utapa utapata haya urakubitwa uyu Paulo kandi ntagomba gupfa ubutumwa bwa rutararangiza kubwirizwa nta bibi bibaho ntiya nubwo bami baterana uyu Paulo ntagajagira ubwoba ntapfa ntagajapfa nubwo iruma baterana bakamuhamagara nubwo sena nubwo nubwo inama zikomeza imuhamagara uyu Paulo arazitaba akababwira ngo no gufungwa tuzabwiriza ubutumwa bwiza kandi wibuka yuko yabwiye umwana bitaga Timoteo na Nesiforo arababwira ngo muzanzanire umupira w'imbeho ndetse na cya gitabo cyane cyane icyuruhu bisobanuye ngo n'ubutumwa bukakaye none yaragiye kwandika arakoze cyane ineza Moses yabwiye barahari Paulo Paulo wa kera twifuriza abantu kuba baba Paulo Paulo ukora ibintu byiza ntabivuge Paulo utabara abantu ariko ntabirane ukareka abandi bakakurata nabwo wabyumva ntiwishyire hejuru Paulo utagambana Paulo utagambana ugomba kuba Paulo wuzuza umuhamagaro w'Imana wabona umuntu ugomba kumufasha wibibaza abikore harabashumba ariko wayivuga amazina kuki ari abandi utavuze Huya barahari abahari abonzi niba nagiye mvuga bamwe n'abamwari nabandi ro navuze biteruka tari ba Paulo bakiri ba Sauli si bito yo bayitorero bakaburi kurwana n'abantu kaburi kugaba ba Paulo bararwanywa mu murimo w'Imana ari amasumbu ba masumbuko ni Paulo revra pastor ni Paulo uriya rero ba Paulo inkomyi zo ngira ngo babwirize ubutumwa bwiza bagende babatangira Paulo Paulo wachera nuhari ba Paulo noho babaye benshi eh muri bira tugenda tubanamo Paulo umwe ariko ubu babaye benshi hano babagende ba benshi ariko karite yiwe cyangwa identity muranga nuko byakoze biganisha ku butumwa bwiza no gufasha abandi kandi ibyo bintu ntabyirate akanabikora yakugira umuntu ubimenya numwe barahari rwose turagushimiye cyane ineza Moses ikuba twashatse kugira ngo abantu bumve Paulo wachera ibyo yakoze Paulo ubu ati sinumwe ahubwo ni benshi mu bikorwa n'imirimo bagenda bakora singombwa ngo afite shingano oya singombwa nese uyu dogita na mutanze urugero Silas wa nyiri Kwizera Yesu TV Paulo yarangizaga kubwiriza ubutumwa bwiza akagenda akadoda mahema kugira ngo atabere umutwaro abari kubwiriza ubutumwa bwiza natwe hano niko bimeze Niba dogita zarasara guhamagara nti uragera hanga hadi ngayo mafaranga agenda utabera umutwaro ubutumwa uje kwigisha hano nguje gusaba amafaranga hano nta mafaranga bayo n'ubutumwa bwiza ubundi Yesu akakugirira neza yagutabara Imana igahabwa icyubahiro rero ba Paulo barahari Heza mwese turagushimiye cyane uko kiganiro kiryoshye tugiye gusoreza hanga murakoze cyane ndako turabashimiye yego yego uzagaruka yego tuzagaruka yego murakoze urakoze cyane rero ineza Moses byari ngombwa ko tuvuga ibikorwa imirimo ya Paulo wa kera na ba Paulo b'iki gihe aho uri nawe utekereza uri Paulo umeze ute utari pirate ese uri Paulo original cyangwa uri Paulo wa pirate merci beaucoup itagaza makuru rero tugomba kubyinjira bugira ngo nubundi kwamamaza utumwa bwiza no gutangaza inkuru nubundi ari mweta ni itangaza makuru wakoze rero ibihe byiza asante namwe mwakoze kubana natwe turacyakomeza kugenda tubagezaho byinshi bitandukanye turabakunda kandi turabazirikana turabona mubaha cyane kameramani wakoze cyane urabona hariya yicaye nawe ni Paulo wavuze kabisa dore kuzuba hariya yibereye aratuje kabisa n'izuba ryinshi cyane merci beaucoup monsieur le cameraman que Dieu bénisse namwe mukomeze mugire ibihe byiza bye bye Yesu niwe shuti yawe